Leta y'u Rwanda yaraye ishizeho amabwiriza mashya yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nyuma y'uko bigaragaye ko mu gihugu hakomeje kugaragara ubwiyongere bw'abantu bandura iyo ndwara. Itangazo ry'inama y'abaminisitiri yaraye ibaye rivuga ko ingendo zibujijwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa kumi za mu gitondo mu gihe ibikorwa byemerewe gukomeza bizajya bihagarikwa saa kumi n'ebyiri. Ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'ingendo hagati y'uturere tw'igihugu zirabujijwe keretse ku mpamvu za serivisi z'ubuzima cyangwa se izindi serivisi z'ingenzi. Gusa imodoka zitwaye ibicuruzwa zemerewe kugenda mu turere twose ariko ntizitwara abantu barenze babiri. Aya mabwiriza mashya aje mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda, bo bamaze iminsi itandatu muri gahunda ya guma mu karere. Bamwe mu baturage bako karere bavuga ko ubuzima bwatangiye gukomera kubera amabwiriza ya guma mu karere. Ni nkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Jean Baptiste Ndabananiye. Ubuzima sinavuga ngo bumeze neza kuko abakiriya baragabanutse, amasaha yo gukora yaragabanutse. Ntabwo ubuzima buri kugenda nk'ibisanzwe, ubuzima nyine busubira inyuma. Nuko abantu batagicuruza nk'uko bacuruzaga, bacuruza buhora n'ujya guhagasanga bafunze. Isaha bashyizeho ya saa kumi n'ebyiri, abantu niho baba bavuye ku kazi. Nkatwe ducuruza tubura uko tugurisha. Byahindutse nabi, rimwe na rimwe ukanaburara kandi wiriwe ku kazi. Bimaze kuburara inshuro imwe kandi n'uno munsi ndakeka ko ndi buburare. Ubuzima buri kuba bubi. Nk'ubu kuva mu gitondo turicaye, sibye umuntu umwe twakiriye muri atereye yose, kandi nta cyizere dufite ko turi bubona abandi kuko amasaha yo gutaha ari kwegereza. Ubuzima buri kuba bubi cyane. Bwabaye bubi. Ubuzima ndabona bwabaye bubi kabisa. Abo ni abaturage bo mu mirenge ya Rubavu, Gisenyi na Rugerero, Ijwi rya Amerika yavuganye nabo kuri uyu wa mbere. Ni ku munsi wa gatanu nyuma y'uko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean Marie Vianney Gatabazi atanze amabwiriza ashyize akarere ka Rubavu muri guma mu karere, akanabuza ingendo kuva saa moya z'ijoro kugeza saa kumi za mu gitondo muri aka karere. Gatabazi yavuze ko atanze aya mabwiriza ashingiye ku byemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa cumi na kabiri uku kwezi, kandi ko aya mabwiriza agamije gufasha inzego zibishinzwe gukurikirana neza no kugenzura icyorezo cya virusi ya korona zifatanyije n'abaturage. Aba baravuga ko isaha abacuruzi bafungiraho iri kubatera igihombo. Gufunga amasaha abantu nibwo baba kuva mu kazi bakeneye kujya guhaha. Gucuruza ibijyanye n'amakara, igihombo cyo ntabwo cyabura kuza. Mbona mibare nari nakora, ariko igihombo cyo kiba kirimo kuko buri kubireba kuko ari nk'ukenera kuza kugura amakara akaba yayabura. Ntihabaguhamagara kuvuga ko bakabuze? Yego barahari. Ku munsi uhamagarwa n'abangahe? Hari n'igihe na batanu bageramo umuntu akabwira ko yatashye. Muri akazi ko gucuruza isambaza, saa moya ni mu rugo, saa kumi n'ebyiri ni ugufunga. Nka mbere ni urugero, nimba naranguraga ibiro bitanu, ubu nsigaye ndangura bitatu kugira birangire vuba. Hari n'igihe tubicyura ugasanga ni igihombo. Intero yaba twasanze mu nzu bakoreramo inkweto zizwi nka Made in Rwanda ni imwe n'iyaba bamaze kuvuga ko ubucuruzi bwabo bwatangiye kwakubita ikiro. Nk'amafaranga turi guhomba aho biriya byemezo bitangiriye hagabanutseho nka 70%. Dusigaranye nka 25-30 gutyo. Nta waza gukoresha inkweto atari bugende. Umuntu aza kuzikoresha ari uko ari bujye i Musanze, ari bujye i Goma. Ubu turi saa 8:54, nta mukiriya urabona ukoza gukoresha inkweto. Yaje umwe ari nawo ndi gukorera ubu ngubu, ariko nkeka ko yamasaha ari bumfate n'ubundi ataje kuritira cyangwa se kugombora. Yagombaga kumereza amafaranga 300,000, inyungu umuntu aba afite nk'igihumbi. Ubwo si igihumbi, nk'abantu dufite abana nk'uko tungana uko twese ntabwo cyadukwira. Hano turi batatu. Abana bazunguzayi twawe saa 9:16. Uwa mbere acuruza inyanya, uwa kabiri amafi. Uko wagiye akaba ari kutaha. Ikiri kubitera ni guma mu karere kubera ko umuntu yajyaga gushaka nk'imari muri Ngororero cyangwa se mu Ruhengeri, umuntu yageze hano akabonamo akanyungu. Mbere nge natangiraga saa mbiri saa sita ngaba ndatashye ngaba mfite nga 4 cyangwa 5 byanjye by'inyungu. None ubu mfite cya 5. Ndabona ibasisa naho yuzu iruzuye. Ku munsi w'ejo naratashye nahana n'ikintu mbonye izindi zanagaruye uyu munsi. Turi kugenda kurangura ibintu tukabicyura, ntitugurishe nk'uko twagurishaga. Izi saha nabaga narangije, wenda se nkambonye nka 3 by'inyungu. Imari naranguye yose ndacyayifite. Abamotari nabo barataka. Aba twahise dukubitana tukimara kuvugana n'aba bazunguzayi. Mbere bitarahinduka
mubona magana mfite 87 byanze mu muhanda kano karebure nakubukira rugendo kaba kagizwe n'abava hirya no hino none naba mu karere gusa kuma mu karere nyine kuko ari nk'ukuguma mu rugo buriya uri murabona y'abantu batari guhahirana kubona umugenzi gusinyaye ngo tugende ni zabu no gushaya yuko twinjira no mu mavene hose ubu ngo bunanywe risasi ya bitatu maze gukoreramo 2500 urukumva ngise ndayagaruza abo twavuganye bose uko ari 11 bafite ubwoba kuguma mu rugo ya kabiri yabiri mu nzira aba ni bamwe muri bo turabyiteguye rwose kuguma mu rugo nibwo twabona imibare izamuka gucya mbere twagiye muri guma mu rugo hafashwe abantu 200 none ukumva ngo hafashwe abantu bageze muri 400 cyane ndazifite cyane ko guma mu rugo yagaruka abantu batubahirije nk'amabwiriza leta yashizeho byashoboka ko no mukanya mfite umwana biga ku ishuri muri Rubavu nagiye ko nambona ngo akarere katanze urare y'ibizamini numva ngo bino ntabwo ni nabimenya neza bavuga ngo bari gushaka gukoresha ibizamini ngo bikorwe vuba ariko ntabwo namenya makuru neza siki niyo mpamvu niki Ministri w'ubuzima Daniel Ngamije yumvikanye mu cyumweru gishize yerurira abaturarwanda ku icyemezo cya guma mu rugo ya kabiri kizafatwa nihagira abakomeza kurenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 arimo kwambara agapfukamunwa mask rigatuma iki cyorezo gikaza umurego tubigira inshingano zacu mu kumukebura wikwemera ko umuntu akuvugisha atambaye mask kuko ashobora kukwanduza dukurikize amabwiriza yo kwirinda bitaraba ngombwa kwashyirwaho ingamba zikarishye zirimo na guma mu rugo ya kabiri kandi tuzi neza ingaruka yagize abavuganye n'ijwi rya Amerika nabo barasaba buri wese kwitwararika yubahiriza ingamba zashyiriweho kurwanya virusi ya corona kugira ngo hatabaho guma mu rugo ya kabiri nabo bemeza ko yazonga abantu bongeraho ko leta ifite ishingiro ryo kuba yarashyiriyeho aka karere ayo mabwiriza kandi ko hari n'abarenga ku mabwiriza yo kwirinda virusi ya corona Kuva tariki ya 10 z'uko kwezi ishyirahamwe Delight Rwanda riharanira imibereho myiza y'abaturage mu Rwanda rifatanije n'impuzamashyirahamwe y'abari n'abategarugori dutera imbere batangiye ubukangurambaga bw'iminsi 45 bwo kurwanya ihohoterwa rikorerwa abari n'abategarugori mu Rwanda mu kanya gashize mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma yaganiriye na bwana Eddie Mwerekande ukuriye ubukangurambaga na bamwe mu bagizweho ingaruka n'ihohoterwa rikorerwa kuri internet barimo Kamariza Diane na Mugeni Clarisse bwana Mwerekande aratangira asobanura ubwo bukangurambaga uko buteye no bukangurambaga bugamije gufasha abanyarwanda gufasha abakoresha internet by'umwihariko abahuye n'ibibazo by'ihohotera ndetse n'abandi bagize bitabiriye ihohotera rikorerwa abagore n'abakobwa ariko wenda batazi yuko bari mu gukora iri hohotera tukaba tugamije mu minsi 45 twateguye nibura abarenga 80% kuba bamenye ko iri hohotera ribaho mu byukuri wenda nituza kwinjiramo neza turaza gusanga ko hari abahuye n'ikibazo cy'ihohotera batabizi yuko bagize uruhare kugira ngo bahohoterwe tunarebera hamwe hari n'ibibazo twagiye duhura nabyo hari amahohoterwa babigize mu ruhare hari none n'abahohotera bazi yuko bari mu gushaka kugira ngo posti zabo zigaragare zibonwe zihabwe amalike n'ibindi byose ariko ugasanga barimo guhohotera muri ubukangurambaga rero nk'uko twabuteguye nka Delight Rwanda tukaba tuzibanda cyane kuburira abakoresha internet ko ubu iki kibazo cy'ihohotera kibaho kugira ngo bakimenye bakirinde ubukangurambaga twabuteguye mu buryo nanone dukoresha ikoranabuhanga dukoresha social media cyangwa imbuga nkoranyambaga twongera tuburira abagore n'abakobwa muri iki kibazo Ariko yivuze ijambo guhohotera cyangwa guhohoterwa ni ijambo rusange mu byukuri guhohoterwa gute gerageza kubisobanura neza mu byukuri urakoze cyane ni ijambo rusange rishobora kumvikana twebwe turibanda ku ihohoterwa rikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ihohoterwa rikorerwa kuri murandasi cyangwa internet ariko by'umwihariko ryigendereye abagore n'abakobwa urugero natanga niyo umugore cyangwa umukobwa ashize ifoto ye ya style yambaye neza cyangwa yafite ukuntu yabishatse akashyira ku mbuga nkoranyambaga hakaza kugira abayitanga comment imupfobya comment igaragaza yuko ibyo yakoze nta bwenge burimo uyu muntu agira ikibazo cya harassment ikindi muri ihohotera rikorerwa ku mbuga nkoranyambaga
ni hari ikibazo kiri buze gusanga kuko uraza kugira nabo uganira nabo aho umwana w'umukobwa ashobora kumva ashaka cyo twita mu mvugo y'ubu ngubu hiti hiti kumenyekana ndashiraho agafoto nambaye akamini ngaragaza imiterere yanjye intege n'ahandi ashaka kugira ngo abone views nyinshi mu bundi buryo cyangwa ubundi ugasanga babyuririyeho baramuhohoteye hari n'ikindi kibazo cyagaragaye muri no campaign n'icyo kiri mu byatumye tuyitabira aho usanga umwana w'umukobwa bano bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane YouTube ugasanga arashaka kubakoresha kugira ngo bakine bambaye mu buryo bwa bushitura cyangwa bwa attractinga aba viewers abakurikiye izo mbuga ugasanga hari imbogamizi bagiye bahura nazo so iyo tuvuze ko rikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ni rikorerwa either umukobwa cyangwa umugore bitewe na post cyangwa icyo yashyize ku mbuga nkoranyambaga bikorwa mu byiciro wenda ndibuze kubigeraho ni mu bimbaza bitandukanye ibyiciro by'ihohoterwa bahura nabyo ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ingaruka bahura nabyo nabyo iyo bamaze guhohoterwa mu ncamake twebwe nago ubukangurambaga bwacu bushingiye ku ihohotera muri rusange ni rikorerwa abagore n'abakobwa ku mbuga nkoranyambaga ku bitekerezo byabo kuri posti cyangwa icyo bapostinze kuri social media ugasanga twebwe tushaka yuko uru rubyiruko cyane cyane abakobwa bitondera ikintu cyose agenda ashyira ku mbuga nkoranyambaga kuko gishobora gutuma bamwataka Mukanya ndagaruka iwawe nkubaza ababirimwo ababikora nibande uburyo babikora ariko reka tubanze tujye kwa Kamaliza Diane atubwire uko byamugendekeye Kamaliza Diane nanone ikaze mu kiganiro muri sanga Murakoze cyane Nuko nuko ngaho rero dutekereza uko byakugendekeye Uko byamugendekeye Nashakaga gukora fashion ucuruza imyenda avuga reka mbishyire ku ma social media ku ma Instagram njye nkambara umwenda nka postinga mu gupostinga kwanjye nkabona comments nziza abandi banci intege kubera umwenda hariho abantu baba batandukanye batatuza uwo mwenda abenshi hariho umuntu ukunda umukobwa wambaye bini washyiraho bini kabona support kabona abantu benshi barabyakiriye abandi ntabwo babyakiriye neza baraguca intege bakubwira ati iyo myenda ntago ijyanye n'imyaka yawe ntago iyo myenda jya wambara wikwize ibintu nk'ibyo ngibyo sasa nanone challenge nini ihari iyo nahuye nayo ni imwe hari ukuntu abantu bari muri ibyo bihugu byateye imbere nyine uba ufite abafollowers cyane kuri Instagram wakosti umwenda umuntu agasaba muri inbox yawe akakwandikira akakubwira ibyo ndabona uri kugerageza ushaka imibereho akakubwira ati njyewe kuriya ndi like muri Dubai hava imyenda myiza hava ibintu byiza inkweto nziza nshobora kugufasha ukagira izindi mpuhwe ashobora kuba akugiriye ariko afite ibyo ngibyo afite ibindi bintu ashaka like akakubwira ati njye ndashaka kukongerereza ibintu ariko nawe ugomba gukora ikindi iki niki ubwo ni nk'iki for example akakubwira ati njye niba uri mu buriri ndashaka nkuhamagare video call ndashaka kubona amabere yawe ndashaka kubona imyanya y'ibanga yawe ibintu nk'ibyo ngibyo so wakwanga ugasanga ahakinze nka akawunti yawe akajya ayikoresha ibindi bintu nko gucuruza we yinjiza agacuruza ashaka urugero avuga ati uyu mukobwa nyine akora video calls agakora sexy kuri interineti ubwo iyo umuntu nyine mugenzi we abibonye aravuga ati angahe ugasanga watangiye gucuruza ifoto ya kinkere zawe nda amadolari 200 ngiye muguhereze mukora ibyo mukora ugasanga nyine ibintu nk'ibyo ngibyo biraguca intege kandi ibyo ni ibintu nagiye mpura nabyo cyane hari nk'umuntu wabimbwiye arambwira ngo niba ashaka iduka rinini cyane riri expensive
ni mureke kuryamane ava hanze araza kuvuga Finland mu gihe cyo kugira ngo amene inkunga nk'uko yajyaga abinyemerera arambwira ngo turyamane ndamubwira se urumva kuryamana ari cyo kintu cya mbere twashyira imbere ese wareka kugakora ibintu byagenda neza ukazafata amafaranga yawe wampaye wafatiriye ikintu ushaka no kuryama nawe yafashe amafoto yanjye yose aragenda ayakoresha ibintu yifuza. Noneho twakire Clarisse Mugeni. Clarisse, wowe byakugendekeye bite? Murakoze cyane. Uko byagenze urumva hari ukuntu abantu bohereza ama message kuri nimero zisanzwe Facebook, Twitter na Instagram. Uko byanambayeho no kuri WhatsApp, akenshi bikunda kuba kuri nimero zo bakoresha nimero zo hanze cyane abantu babikora. Ugasanga umuntu arakuvugisha rimwe kabiri akohereje message, akohereje amafoto, hanyuma agatangira kuvuga ati ndashaka ko tuganira kuri video ko akaguhamagara, akifata amashafi, akavuga amagambo. Hanyuma rero iyo ngira ngo njye naramukubye ko twaraganira igihe kirambuye, mbona n'umuntu atangiye gukuramo imyenda n'iki. Dorere, nyagukuramo imyenda se koko? Atangira kuvuga ibintu, hanyuma rero ndamukubye mukubye. Ntabwo yatuje ahubwo yahise akoresha indi nimero yindi yo ku ruhande, ntabwo arampamagara ko sinita ko ari we, numva atari we ugarutse. Turaguma turavugana, turavugana nk'ibisanzwe, ariko nanone aza kongera. Kandi ntabwo bakoresha, ntabwo ari ibintu bahita bavuga ukuri ngo atakubwira icyo ashaka, ahubwo ni abantu babanza kukwica mu mutwe gahoro gahoro. Kandi nk'uko mubizi, abadamu intege zacu ni nke cyane ku bijyanye no kuba wakumva iyo umuntu avuze ikintu wumva cyane kurenza uko akora. Hanyuma ubwo yakubwiraga ko gukunda rero turavugana, yego yambwiraga ko nkunda, ambwira ko ndi mwiza, ambwira ko azajyana i Burayi. Yari muntu ki? Yari umunyarwanda cyangwa yari umunyamahanga? Yari umunyamahanga. Mwaganiraga mu ruhe rurimo? Yari umunyamahanga mu Cyongereza. Nuko rero ati narakwihebeye, ati ndagukunda, ati ndifuza ko tuganira tukabonana, vuba nta kibazo. Hanyuma rero ikintu cyaje kuntungura ni ukuntu yambwiye tujya mu cyumba uri wenyine tuvugane, ambwira nta kibazo, arambwira ati ndashaka kukubona mbone gute, tuvugana kuri video call, ati kuramo bino na bino, ndumva nshaka kureba, ndamubwira. Hanyuma we rero atangira gukuramo imyenda bigaragaza ko wenda ninya igikorwa cy'urukoza soni kubona umuntu yerekana ubwambure bwe kuri social media cyane. Kandi bari abantu ngira ngo abantu babikora bafite imbaraga ko abanza kukoherereza amafaranga kugira ngo akwereka ko muri kumwe cyangwa muri n'abafiyanse nta kibazo kigihisha inyuma. Hanyuma iyo amaze kukwica mu mutwe nibwo atangira kukuroga bwa burezi bwabo bakoresha bwo kwambura ubusa. Hanyuma rero iyo umuntu utacanye ku maso cyangwa udafite mu mutwe, nawe wiro tuva wageze muri cya gikorwa. None se we yari yabanje kukoherereza? Njye yari yabanje kunyoherereza. Urumva yabanje arabikora, arambura. Oya, ndavuga amafaranga. Hari amafaranga yabanje kuguha ku buryo aguha amafaranga akavuga ati akira dore turi kumwe nawe, ugahita wumva koko wa muntu ni umuntu wanjye. Njye yabikoze mbere atarangihereza amafaranga. Ubwo n'urugero nari ntanze kuri mugenzi wanjye, nzi ibyabayeho kuko we yabanje kumwohereza amafaranga. Kantekereza ko umuntu wabikoze we yari umunyarwanda, ntabwo yari umunyamahanga. Donc ni bamwe baba hanze kuko nawe yakoreshaga nimero yo hanze. Ariko byambayeho njye amafaranga narayakira. Wari ugikomeza? Nari mvuze njye byambayeho amafaranga atarayanyoherereza, ariko yampromisinga ko ari ibintu azanyoherereza bikomeye. Hanyuma rero biza kurangira mukubye, ariko nyine akomeza kunyereza abamesaje atari meza n'iki, ngo birarekera.